Ezekiel nababwiye yabayeho mu kinyejana cya gatandatu byari bihe bigoye umuryango w'Imana urumva hagati ye n'igihe Yesu yaziye hari imyaka arebaga mu burasirazuba aha dukomeza kumva ubuhanuzi ariko iyo urebye kure ubona ko arashaka kwerekana ko yangoro izavamo igitunga kizatunga abantu agakoresha ikimenyetso cy'amazi aya mazi ni yayandi azadutagatifuza azaba ikimenyetso cyo kwinjira mu muryango w'Imana ayo mazi kandi ntabwo bisoma byose mwabyumvise cyangwa se muzahasoma ayo mazi kandi mu gusoza avuga ko azaba ikimenyetso abantu bazagiriramo ubuzima Yesu afite ububasha ariko nawe arasa n'uduha ikimenyetso cya ya mazi yayandi yagendaga akiza ariko none wenda hagakira umunyembaraga cyangwa se uwagize amahirwe yo kugerwaho n'abanyembaraga n'abazima ariko Yesu azigerera no kuri babandi batagishoboye batishoboreye bo ubwabo ndetse Yesu akanerekana ko wenda hari benshi bazakoma mu nkokora agakiza agakiza k'Imana nuva iyo kirizi zatotezwa iryo koraniro rizatotezwa hano aratwereka uburyo abafarizayi n'abigisha amategeko batangiye kumurwanya bitwaje ahubwo mwe muzaharanire gukomeza gutanga ubu ubuzima kuba muhuye nabo wenda ku buryo butatu kwisiza kuzwe uyu munsi dufite amasomo akomeye maze mbabwire ugiye tuzirikana ku masomo matagatifu ikiba kirutanu kumva icyo ijambo ry'Imana ritubwira ni ijambo ry'Imana nyine kurusha uko twakomera ku byo dusanzwe tuzi cyangwa se abandi batubwiye muri bakuru mugeze igihe cyo kumva ijambo ry'Imana kandi mugashyira mu nyurabwenge kugira ngo mwumve icyo ivuga ndetse ikindi kigeragezo ku bantu bakuru cyo twazirikana kuri Bibiliya ari umugabo umwe wari umwami mu gihe bamubwiraga icyo igitabo gitagatifu kivuga aho kugira ngo yumve ko yahinduka cyangwa se yafasha abantu be guhinduka ahubwo we ahamugoye cyangwa aho yumvise hamupika aka urwo rupapuro karuci rige natwe rimwe na rimwe usanga ahatugora kuhumva ahubwo birutwa naho twahavanye muri Bibiliya nyamara kandi Bibiliya ni igitabo gitagatifu nta nicyo twagikoraho kizagomeza kuyobora abantu igihe n'imburagihe paka mu mpera z'ibihe byose mpera z'isi uyu munsi reka twihute rero chaka kugira ngo tuzirikane ku buhanuzi bwa Ezekiel ubuhanuzi bwa Ezekiel kuri Kiliziya Ezekiel nababwiye yabayeho mu kinyejana cya gatandatu byari bihe bigoye umuryango w'Imana urumva hagati ye n'igihe Yesu yaziye hari imyaka 1600 urumva ni igihe kirekire cyane ariko yagize amahirwe yo kumurikira umuryango we nabazaza nyuma ye kugira ngo bamenye icyo Imana ivuga n'ikibashakaho rero hano ni mvuga ubuhanuzi kuri Kiliziya cyane ndibanda kuri ijambo gusa ntawo ndavuga Ezekiel wese ndavuga kuri uyu mutwe wa 47 aho avuga cyane ku mazi twabikurikiye murabizi ko amazi iyo ugiye mu mvugo izimije ya Bibiliya amazi ni ikimenyetso cy'ubusukurwe ndetse mu isezerano rishyaho bikazavuga ikimenyetso cy'impuhwe z'Imana ayo mazi yatinzeho mbere yo kugira ngo bigarukeho cyane reka Kiliziya kuko rimwe na rimwe tuvuze Kiliziya ntabwo bihita biza mu bwenge cyane kuko Kiliziya ntabwo ari ijambo ry'irinyarwanda. Kiliziya ijambo ry'Ikigereki bivuga ecclesia. Ecclesia bikavuga ikoraniro.
harubwo rimwe na rimwe dushaka kuvuga ngo itorero ariko itorero umva bidaciyemo neza kuko hari igitorero rizanamo akandi kasanira k'imvugo yerekeza kuri politike wenda ariko ijambo ry'ikinyarwanda kuburyo guhindura ururimi mu rundi ntago ari ibintu byoroshye niyo mpamvu burya samuha kwiga bibiliya ari ngombwa kuko ibibiliya dufite ntabwo yanditswe mu rurimi rwacu rero kugerageza kuyiga ndetse ukaba wagerageza no kuyumva mu rurimi yanditswemo mbere na mbere birafasha kugira ngo tugire ubusobanuro bwo nyabwo bw'igitabo kitiyobora igitabo gitagatifu iyo kiliziya ikoraniro ry'abasenga ry'abemera Imana tuyumva neza guhera igihe Yesu yatoraga intumwa kugira ubwo atoye n'uzazihagararira Petero kugeza ndetse ubwo kumbaraga z'Imana kumbaraga za Roho Mutagatifu kiliziya itangiye aho ndavuga ku munsi wa Pentecost mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa aho ngaho abakunda bibiliya mujye munayigerageza kuyumva mu bihe byayo bitandukanye kuko bibiliya yanditswe mu gihe kirekire cyane noneho wenda tunavuge se ubuhanuzi ni iki kuko umunsi ndashatse kubaganiza ku buhanuzi kuko ijambo ry'Imana ariho ryatuzanye singe wabihisemo ni ijambo ry'Imana twazirikanye ndetse mbabwire ko ku isi hose iri jambo ry'Imana ku bakristo cyane abakristo gatolika uyu munsi n'ibyo twese twazirikanyeho rero dufite impamvu yo kurizirikanaho cyane nk'abakristo kandi tukumva ko dusangiye iryo funguro dutunga buri munsi ubuhanuzi iyo tuvuze ubuhanuzi ni ijambo Imana yashize mu munwa w'abantu cyangwa se yakoresheje abantu kugira ngo bavuge mu mwanya wayo mu gihe bari barimo no mu muco wabo no mu bwenge bari bafite mu myumvire bari bafite ariko Imana irabakoresha bavuga mu mwanya wayo maze rero muri iminsi usanga dufite ikigeragezo aho abantu rimwe na rimwe bashaka kwiyitirira kuvuga mu izina ry'Imana bakavuga ibyo bishakiye bagahanura ibyabo aho kugira ngo bahanure iby'Imana yabatumye ndetse uzasanga muri iminsi sinzi uko umuntu yayivuga abantu bari kwifashisha ibinyoma byabo bakabyitirira ubuhanuzi ndetse no kwishakira indonke babyitiriye ubuhanuzi nta na rimwe Imana ihanurira umuryango wayo ihubwira amakuba gusa cyangwa se iteranya abantu ahubwo buri gihe Imana yashyiraga ijambo ryayo ku munwa w'abahanuzi bayo kugira ngo baburire iryo jambo kuburira umuryango wayo ni nayo mpamvu iyo berekaga ko hari ikibazo yaberekaga n'insinzi z'icyo kibazo maze muri iyi minsi usanga abantu bavuga ati ibibazo iki abantu ugasanga ni sorry kubivuga gutyo ni ibigambo abantu bari kwivugira gusa ariko nta muti uri kuvamo kazi umuntu akagutera ubwoba ngo ndi kubona ubucuruzi bwawe bugiye guhomba kubera ko akubwiye gutyo akubwira ko n'umuha amafaranga aragusengera ugakira mbese nk'aho ubuzima bwawe buri mu biganza bye ntabwo ari gutyo Imana ivuga no kugira ngo mutangire muca kenge ejo bundi batabatuburira cyangwa se namwe mugatubura Kristo Yesu avuzwe rero uyu mutwa 47 ntabwo ndatinda cyane kuko dufite umwanya muto ngo igihe uhoraho yariho amonekera uwo ni umuhanuzi Ezekiyeli umuntu wanyoboraga aranjyana no ku muryango w'ingoro nuko mbona amazi yavubukaga munsi y'igitabo cy'umuryango w'ingoro aherekera mu burasirazuba kuko ingoro nyine yarebaga mu burasirazuba ayo mazi yatembaga agana iburyo bw'ingoro akanyura mu majyepfo y'urutambiro uwo muntu aransohokana anyuje mu irembo ryo mu majyaruguru antambagiza aho hanze kugeza ku irembo ryo hanze ryarebaga mu burasirazuba aha dukomeza
kumva ubuhanuzi ariko iyo urebye kure ubona ko arashaka kwerekana ko ya ngoro izavamo igitunga kizatunga abantu agakoresha iminyitso cy'amazi aya mazi ni yayandi azadutagatifuza azaba ikimenyetso cyo kwinjira mu muryango w'Imana ayo mazi kandi ntabwo bisoma byose mwabyumvise cyangwa muzahasoma ayo mazi kandi mu gusoza avuga ko azaba ikimenyetso abantu bazagiriramo ubuzima wene kandi se nugera ku musozo arakomeza apima indi mikono igihumbi anyambutsa ya mazi yangeraga mu rukenyerero yagendaga yiyongera arasa n'uwerekana kandi ngo mu mpande zose z'imiryango ya yangoro yagendaga yiyongera arasa n'uwerekana ko icyo gihe kirizi zagenda byakoraniro ry'Imana rizagenda ryiyongera komeze ngire ku musozo noneho yamazi ababaye umugezi ntagishoboye kwambuka kuko amazi yari yiyongereye abamaremare aba mbese uruzi rutavogerwa nuko arambwira ati mwana w'umuntu urabibonye se hanyuma aranjyana no ku nkombe z'umugezi igihe mpindukiye mbona ku nkombe zombi z'umugezi hari ibiti byinshi cyane wa muntu arambwira ati ari amazi aratembagana mu ntara y'iburasirazuba akamanukira muri Araba maze akiroha mu nyanja y'umunyu yamara kuyirohamo amazi yayo agahinduka meza Kristo Yesu akuzwe kuko bwa buzima buzava mu ikoraniro ry'Imana muri kiliziya buzahindura ikintu cyose uhereye kuri muntu wahawe uburenganzira n'ubasha bwo kugenga isi ikinyabuzima cyose kizaba kiraho uwo mugezi unyura kizabaho amafi azaba menshi cyane kuko aho ayo mazi yinjiye ayo ahasanze abameza n'ubuzima buzasagambe aho uwo mugezi uzanyura hose ku nkombe zombi z'umugezi hazameramo uko yose y'ibiti byera imbuto ziribwa amababi yabyo ntazigera arabirana n'imbuto zabyo ntizizahundura bizajya bihora byera buri kwezi babikesha aya mazi avubuka mu ngoro imbuto zabyo bazazirya naho amababi bayakuremo umuti kubera iki kubera ko baba nibemera gutungwa n'ijambo ry'Imana n'ubuzima buturutse mu kiliziya muri rya ekleziya muri rya torero rya koraniro ry'Imana hazavamo ubuzima buzatunga muntu atari muntu gusa ahubwo nibimukikije ndetse Yesu arasa n'uduha urugero muri ivangiri yaduhaye uyu munsi unyigisho ye ivangiri twazirikanye uyu munsi ni ivangiri ya Yohana umutwe wa gatanu umurongo wa mbere kugera ku wa cumi na gatandatu aho twumvise cya kiremo wa murwayi ngo we ntiyari afite izo mbaraga zo kugera muri kiriya cyuzi kuko yasanga abandi bamutanze ariko Yezu ubwe aramwikiriza Yezu ari we washinze byakoraniro Yezu afite ububasha ariko nawe arasa n'uduha ikimenyetso cya ya mazi yayandi yagendaga akiza ariko none wenda hagakira umunyembaraga cyangwa se uwagize amahirwe yo kugerwaho n'abanyembaraga n'abazima ariko Yezu azigerera no kuri babandi batishoboreye bo ubwabo ndetse Yezu akamerekana ko wenda hari benshi bazakoma mu nkokora agakiza k'Imana nuva iyo kirizi zatotezwa ibyo koraniro rizatotezwa hano aratwereka uburyo abafarizayi n'abigisha amategeko batangiye kumurwanya bitwaje isabato uyu munsi ari byinshi abantu bashobora kwitwaza barwanya kiliziya ndetse wenda ukawana yumva ukagira uti koko ni ikibazo ibyo mu buhanuzi
murabwiye ngo ntibizabatere ubwo ntibizabatere ubwoba. Yesu aratwereka ko ibyo bizabaho ariko ntimuzagira ubwoba, ahubwo mwe muzaharanire gukomeza gutanga ubu ubuzima kubo muhuye nabo, wenda ku buryo butatu. Mu guha abantu ubuzima ni uguharanira ubutabera, ntihagire urenganywa tureba, guharanira ko buri muntu yakwisanzura aho atuye. Muzaba mutangiye gutanga ubu buzima, kandi niko kamaro k'iryo koraniro ry'Imana, niko kamaro ka Kiliziya. Ikindi kandi gufasha barakene, aba bose batakigira imbaraga zo kujya muri bwa buzima bwo kubona ubuzima. None icya gatatu ni uko tugomba guharanira kuba abogeza butumwa. Kubera iki? Kugira ngo abantu bose bamenye ubutabera bw'Imana no gufata neza abatishoboreye kubera impamvu zitandukanye. Bazabishobora kubera iki? Kubera ko twabaye abogeza butumwa bw'ukuntu tugomba kubaho muri iyi si. Ngizo misiyo eshatu za rya koraniro za Kiliziya. Maze uzasanga muri iminsi abantu bavuga ibintu byinshi nyamara batitaye ku kamaro ka Kiliziya ariko ko gutanga ubuzima no kuvuga impuhwe z'Imana zagaragariye muri ya mazi umuhanuzi Ezekiyeli yatubwiye. Ngaho rero bavandimwe, kwibwira nk'abajene ni amahirwe, kuko igihe kirageze ngo turebe kure aho kugira ngo ubone n'ubukristo mwagira ngo ntacyo butumariye. Kandi dufite benshi twakiza kubera ko twewe twageze muri ka gakiza k'Imana n'umuri za mpuhwe zayo. Dufite amahirwe yo kubibwiriza abandi, ubundi tukabaho koko nk'ikoraniro ry'Imana, tukabaho mu mahoro. Niyo tugomba guharanira no kwamamaza. Imana ibahe umugisha kandi ibahe imbaraga, mwumve ko hari icyo mumaze kandi hari icyo mumariye Nyagasani. Nyagasani Yezu nabane nawe.